Miss Nyambo ni muntu ki? Abantu bari kwibaza cyane, ese uyu mugore wa Titi Brown ni muntu ki, akora iki? Ibi nibyo ngiye kubagezaho. Ikaze, ndi umugaragu w'ibyegeranyo n'amakuru pero. Ngiye kubagezaho amateka y'umukobwa waciye ibintu hano ku mbuga nkoranyambaga bita Miss Nyambo. Miss Nyambo se akora iki? Akora igihe content? Ni uko akoresha urubuga nka YouTube, akaba yaratangiye gukoresha urubuga nka YouTube ku itariki 2 z'ukwa 11 2020. Miss Nyambo akaba afite abantu bamukurikirana bangana, cyangwa se abasubscribers bangana n'275,000. Miss Nyambo akaba amaze kugeza ku rubuga nka YouTube video zingana na 787. Iyi comedy yayise, cyangwa se yayise Ibanga episode 248. Iyi niyo ya nyuma uyu munota amaze kwa uploadinga uyu munsi ku itariki zingahe? Uyu munsi ku itariki zingahe? 27 z'ukwa 10 2024. Mu isaha imwe yari imaze kurebwa n'abantu 10,000. Muri kumva uburyo arenze. Miss Nyambo akaba amaze kurebwa, igiteranyo cy'abantu bamaze kumureba, cyangwa se total views, bangana na miliyoni 60. Nawe niba uri umukunzi we wagenda ukareba comedy akina, nawe zagufasha. Ikaze abafana ba Miss Nyambo n'aba Titi Brown n'abandi bose. Nyagasani nabaho umugisha utagabanyije. Nkubwira ngo niba wageze hano kuri YouTube cyangwa se ku muyoboro wanyu, uramenye ntugende utavuze, utaba umeze nka cya kinyoni cyagiye kitavuze bitigishwe. Niba wahageze, kora subscribe, like, comment, ibyifuzo n'ibitekerezo. Ntabwo uri igitambambuga, ntabwo wabura na kimwe ushoboye. Andika comment, ibyifuzo n'ibitekerezo ni ingenzi, utange like cyangwa se subscribe kugira ngo uyu muryango wa YouTube izawagure, wamamaze, ugeze no ku bandi bose bakeneye ubufasha dutanga hano. Tubagezaho amakuru, diporomasi, indirimbo nshya, buri kintu cyose, tujagajaga amakuru yose bibera mu isi, intambara ziba mu bihugu bya Afurika n'ibindi bitandukanye. Ikindi, twamamariza ubuntu hano kuri uyu muyoboro. Niba wifuza kwamamaza, twigisha Icyongereza, dukora ibintu bitandukanye. Twandikire muri comment ibyo wifuza kwamamaza, turaza kukwamamariza. Niwe muhamagaro wacu, niwe muhamagaro wacu. Turaza kukwamamariza ku buntu. Uko tungana kose ntabwo turi bakeya. Tumenye business yawe, birashoboka ko yatera imbere ikaguka. Nta bantu bake, nta n'abantu benshi, uko baba bangana bose ni ab'umumaro cyane. Nk'uko nagiye ngaruka kuri Miss Nyambo, abantu benshi cyane banyandikiye muri comment bifuza. Hari uwanyandikiye muri comment barenga babiri ati: "Miss Nyambo ninde?"